Bavandimwe banjye, nshuti zanjye, turi mu gihe gikomeye, igihe kirekire, aho ijambo rimwe rivugwa neza rishobora guhindura ubuzima, aho umutima umwe ushikamye ushobora kurengera ejo hazaza. Turi mu mwaka wa kane, umwaka w'amasomo menshi, w'amasaha y'inyota, y'intege nke, ariko n'uw'inzozi. Uyu mwaka ntituwufate nk'utambutse gusa, tuwingingire amahirwe, tuwuhe agaciro. Kuko turi abanyeshuri, ariko twe siko twese tuzaba abakozi gusa. Hari bamwe muri twe bazavamo abanditsi, abazavugira abaceceke, abaremye amagambo afasha abababaye. Niyo mpamvu ndabwira bene wacu b'abakobwa: mugende mugororotse, mwiyubahe, mugire ubwoba bwo gusoma nabi isi, ariko mutagira ubwoba bwo kuba abo muri bo. Ubwiza bwanyu burenze ibyo abantu babona, mufite umutima w'ubwenge, kandi iyo mwandika isi iratuza ikumva. Mukomere ku ndoto zanyu, mube ba nyampinga b'umutima mbere yo kuba ba sosiyete. Namwe bene wacu b'abahungu, mwige kubaho mutuje, mufite icyerekezo. Ntitugomba kuba abahungu gusa, tugomba kuba abagabo b'ukuri, bubaha, bumva, batega amatwi. Ntimukemere guhatwa n'igitutu cyo kuba abanyembaraga, kuko imbaraga z'ukuri ziba mu gutuza, mu gutekereza, mu kuvuga bike ugakora byinshi. Turi benshi mu ishami ry'indimi n'ubuvanganzo, dukunda amagambo. Dukunda amagambo atarondoreka, ariko turasabwa kurenga amagambo, tukagira impinduka mu myitwarire, mu myigire no mu mitekerereze. Mureke twige gukunda dusomye, twandike dukunda, twige dufite intego, kandi duharanire kuba ibisubizo aho kuba ikibazo. Niba hari igihe twari dukenewe nk'abanyeshuri b'ubuvanganzo, ni iki. Isi irababaye, irasakuza, irakomerewe. Dukeneye abantu bavuga amagambo akiza, dukeneye abaremyi b'ibitekerezo, abagumana ukuri mu gihe bose basakuza ibinyoma. Twige kuvuga bike, twandike byinshi, twumve byinshi, ariko dukoreshe umutima. Abandi barashaka kuba abashoramari, abandi abategetsi, twe turi abashumba b'amagambo, duhagarika ibitekerezo b'abari kure, dufashe imitima ivuga igaceceka, dushyire umutuzo mu nkuta z'iki gihe cy'umuvundo. Twibuke ibi: indimi si amasomo gusa, ni ubuzima. Ubuvanganzo si imikino gusa, ni indangagaciro. Niba umuntu umwe ashobora guhindura isi, ese niki cyatubuza ko tuba abo bantu? Ese niki cyaduhagarika uretse kutiyizera? Muri mwe harimo abazakomeza izina rikomeye, hari abazasiga inkuru, si uko bazaba barakunzwe, ahubwo ni uko bazaba barakunze abandi, barayoboye, barabyitayeho. Ndi Viyani, umusizi w'amatwara n'urukundo, ndi ijwi ry'abanyamahoro, ndi umukozi w'inyuguti, ndi umukinnyi w'amarangamutima y'abantu, ndi umunyabwoba uhora atsinda ubwoba bwe, ndi umuremyi w'ibitekerezo. Ndi Viyani, umusizi w'ukuri. Murakoze.